Harya ko nagusanze wicaye hariya, mu rugo ni hehe? Nta bavandimwe ugira? Nifuza kongera gukura, nifuza kubona abantu n'ubu ibikomere biri. Abino mwiriwe. Mwiriwe neza. Amakuru se? Ni meza. Kugendera Yewe. noneho. Ese wejeje amasaka? Wapi, urabona ko ari udusaka dukeya. Aha, reka ngewe rwose amasaka yaranze, byaranze. Nanjye utu ni twasigaye. Andi makuru? Ni meza. Yego mana yawe. None se noneho ko unsuyera? Aha, ese ntabwo wamenye Uri ibyabaye? umusangu ushaka ukuntu wigenza. Reka hano nta kibazo rwose, njye ndi umukara. Byagenze gute? Ntabwo wamenye ibyabaye? Ntabwo wamenye ko wa musaza wa Allen yaje? Yego. Ntabyo uzi? Yego mana yanjye, musiganye n'umugabo w'iwanjye barimo baraganira, dore mbahaye umwanya ngo biganirire. Amaze umwanya ungana. Ntabwo urasa amaze mu rugo nk'isaha, se ntabyo wamenye? Yego ko naje. Ntushobora kuza iwabo agahita ahitira iwanyu. Ntabwo ko turi inshuti y'umuryango, ntabwo yaza akadusuhuza. Yego mana yanjye, nari naje kukubwira, ahubwo wasanga ko utakoze n'amasuku. Wahora ni ikintu cyabishobora se? Yewe se kandi mana yanjye, none Agahinda. Agahinda k'ikitera. Ko umukobwa wacu arimo twamubuze. Mwamuburiye he? Mva hamaze icyumweru kirashize. Yagiye hehe kera? Nabwirwa n'iki? Yego mana yanjye. Ko yahise ngo agiye kuvoma, ntabwo Kandi numvise musaza batubwira ngo ari ku ishuri. None se ko ego ko mana yishimye ibyo ngibyo. Kandi wa mugore- Byari kugira ngo tunyine tumubeshye. Ariko murananiranye, buretse bigiye kubakora. Uwo munsi rero musaza we Ko bigiye kubakoraho noneho yaje. Nibwo Aline yari twari twagize ngo yagiye nko kuvoma. Tubaye None se ariko kuvoma no kujya ku ishuri bihurira he? Reka nabyumvisha ari mwabiganiriza uwiwanjye. None se ubwo urumva twari kumubwira ngo umwana yavuye mu ishuri? Karaje kababeho rero, ibyo mwigize byose biraje bibagaruke. Dore ibyo najyaga nkubwira uko yaje urabicikira hehe? Aho mbwira ibintu by'ubugare bwawe, dore ibyo najyaga nkubwira bigiye kugukoraho ngaha aho ndi nibereye data. Nawe rero uraje. Ndaje mbabarira cyane. Ese ubwo wowe akomana yanjye? So nta nimuhugire umbwire ati basi umfashe Wowe kumushaka. utagira ibintu, umwana w'umukobwa ubu se ari hehe? Umwana w'umukobwa ntuzi ngo ari kurara he, ntuzi ngo ari kurya, usibye ko n'ubundi ibyo kurya n'ubundi wajyaga umutamika, niba ari amase, niba ari ibiki, simbizi. Noneho nawe ugukira nawe ubwo uraje Ndaje iki se? Ubwo se nk'inama ungiriye? Inama yihe? Ubu se nibwo bute ko nakugira inama, madamu? Unyongerera rero ibibazo. Aha reka nigendere, ibyo byawe si bindeba, ka nigendere, ugumane ibyawe n'amasambu yawe. Dore ibyo si binandeba, ubundi nta nubwo wanamaye urabe. Nuko n'undi ni amatiku yarakuzanye wanyongerera na se. Mwana w'isi neza, noneho ibyacu biturangiriyeho we, uriya muhungu bwaje uba bagiye kudukoza we kameye ubwoba, ariko azana ibintu byinshi nawe ndamukurikiza wenyine anamusize kandi ahubwo nzahamagara wa muntu wanjye muha akazi nuko ari kuri uriya musore hano umusirikare ibyo yigira ni ibiki? Ni ukumukuza kuko ninamutanga azatwica noneho. Ahubwo se noneho mushiki we ntamenya noneho tuzamukura he? Nanjye no kugira ubwoba n'ubundi ninjye wabitangije, reka nanabisoze. Puh. Ambonera ntakizi bwayo umusivile ze we kuntu ngewe noneho mba n'imbwa z'umusivile yifate kuva nagenda itoteze mushiki wanjye kugeza agiye isubira ibyo yankoresha, kandi izi ko nagiye no mu gisirikare. Nganze nkwereke aje wowe ukuntu nkurikirana nyete zanjye ntuje, kandi iyi mwaboneka we ngenda ndayigezayo. Ikifone nacyo kiri kwanga, nze nkwereke. Halo? Kado fresh, meze bite? Iracamo? Wamenye se? Sha, nta kuntu me, nta kuntu ndumva nameze neza fresh, ariko hari akantu nenda kugusaba, sibyo? Wamfasha ukanshakira inzu aho ngaho muri izo karitsiye z'iwanyu hafi aho ngaho, ko hari akanyete nshaka kwikurikiranira njyewe. Wowe mfashe iyo ari yo yose, ikibazo si amafaranga. Nibashaka banyaka amezi 5 ndayishyura, ariko nzamara amangahe? Humura, nta nyete nayo nshaka gukurikirana. Sawa, nta kibazo. Reka nitabe afande, ndabona wahamagaye. Yes sir. Nonaha ntabwo nari nda around, nari nagiye kureba mushiki wanjye, ariko nyine nsanze bitameze neza. Byaba byiza namumaye nk'uruhushya de simboneke. Birihutirwa? Okay, nta kibazo. Noneho reka nze, nta kibazo. Ubwo wenda ariko mubitekerezeho, ninsoza iyo mission mwe mwampa uruhushya njye gushaka mushiki wanjye. Nsanze nyine, urumva, nari nanamusigiye onkere, none nsanze ngo umwana baramutoteje, agera aho ngaho aranabacika aratoroka. Kumbe njye bari barambeshye ngo ari ku ishuri. Rero nasabaga niba byakunda mu ikibari cy'iminsi irambye, nsoje iyo mission njye gukurikirana ikibazo cya mushiki wanjye. Yes afande. Yes sir. Iminota mike ndaramageze, nta kibazo. Sawa. Hakizi, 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 urambona ndakurimiraho itaka ryose, kandi jyewe uraza kumbona, aza kubona umujinya wa gisirikare sha. Ego ku Mana yanjye, niko yemwa kuryamye hasi se, kandi hano hari uburiri wagombaga kuryama? Aha ni ahatinye kuharyama. None ko hatinye kandi hari uburiri? Reba Ngaho ngaho bino bijipo bisa, ntabwo naharyama. Haguruka aho wicare hano, haguruka aho hasi pe. Kuryama ku makaro koko? Ko waryamye ku makaro? Natinye kuharyama, reba bino bikanzu ukuntu bisa, ntabwo nakuharyama. Kandi naraguhaye imyenda ngo wambare, woge, witunganye, umere neza. Ukaryama hano hasi hari uburiri, niko byagenze gute? Numvaga naniwe nyine mpita ndyama hano. Reka nkwereke rero. Ugiye kugenda woge, nuza urebe hano muri garderobe ukuremo amavuta wisige, nurangiza wambare iyi myenda, nurangiza usange muri salo tuganire, sibyo? Kandi ubikurikize nk'uko mbikubwiye. None se nako nabi? Harya witwa? Ari. Areni, ngaho gira vuba unsange muri salo uze tuganire. Yego. Bino bintu mperuka narabisobanuriye, noneho by'umubazo. Ndamenya ari ibi ndi bwogere hehe cyangwa mpagarare hano amazi araza. Amazi noneho yanze kuza, gusa noneho ndabigenza. Yego, iki ndabona ari igisoro gifitemo n'umwenge. Ese basi nicyo baterekamo ibase bakoga? Ariko mucanze, ndabigenza gute koko? Ibitara nibyo ndi kwibonera byonyine. Amazi gutya se nzajya nkubitaho amazi akaza? Ko mbona se ari kuza duke? Ndabona bitangaje ibi nabyo. Kajye kumureba asobanurire. Jewe byananiye. Ni iki se byakunaniye? Koga. Koga? Nahagaze nk'aho n'amazi yanga kuza. Sinabikweretse se cya gihe? Sinabikweretse, dore hagarara hano mbikwereke neza. Mbese ko nibukaga iby'iki gisafuriya gusa. Hmm? Nibukaga iby'iki gisafuriya. Rero reka mbikwereke noneho. Hano uhita ubifata, sibyo? Bijya koga uhita ukanda hano. Ubona ko amazi amanutse? Uri kubibona? Uhita nyine uyamanura gutya akamanuka. Nahagarara hano. Ugahagarara hano, ugahita ufata isabune ukoga nyine, hanyuma ukagira gutya amazi akaza. Si ubibona? Urimo kubibona hano no gukanda? Uri kubibona? Ubwo aje menshi. Ugahita ujya hano ugahita woga, sibyo? Hanyuma kwiborosa rero ugera hano. Ubwo rero isabune uraza kwishyira hano. Wabibonye ibyo koga ukuntu bimeze? Si ubyitegereje? Kare rero nujya kwiborosa ni hano. Ukaza gukanda kandi nabikubwiye cya gihe. Se nabikubwiye unakomeza unagera na gutya. Okay. Ubwo uraza rero gufungura gutya, ubireke gutya, ushyireho borosada nyine wiborose, nurangiza ufunge gutya. None se nyibutse hariya mu kino gisafuriya ko mbona gifitemo umwanya, hariya warambwiye ngo ni tuwarete. None se tuwarete imeze gutya ibaho? Ntabwo ari igisafuriya, dore ibifunze gutya, ukumva, hanyuma ugafungura gutya. Urimo kubibona? None se Uretse gato ngusobanurire. Hanyuma iyo umaze kwicaraho nyine, umaze nko kwihagarika cyangwa gukora bya bindi bikomeye, subizi kwituma, uhita ukanda hano, uri kubibona gutya, amazi akaza, imyanda yose igakumanukiramo. Wabitegereje? Urimo kubibona? None se ikindi kibazo, aka ngaka ko kameze nka ya kano twavomagaho mu cyaro nyine navomagaho. Eee, kano rero ni ako bakoresha nyine wisukura. Bagakoresha wisukura. Ukanda gutya. Ukanda hano, kwisukura hano kubyumva. Kwisukura gutya, warangiza ukagasubizamo gutya. Si urimo kubibona? Ibintu byose nakubwiye urimo kubifata. Hano nakubwiye ko uri buze gukanda hano. Begerayo maze akagutarukira. Gutya. Urabibona? Ukoga, warangiza kwiborosa ni hano. Sinabikubwira cya gihe, ni hano. Ugusubira kugira ngo ubifate neza, sibyo? Urimo kubifata, ukiborosa, warangiza ugafunga. Hano bahashyira isabune, sibyo? Hano ni tuwarete nyine. Uraza usanga ifunze, uyifungure, wicareho. Ntabwo ari igisafuriya, ni tuwarete, sibyo? Ufungure, hanyuma ufurashinge hano, ukandemo hano nyine. Kubyumva? Aka ngaka nyine nako wifashisha wisukura, nako urakanda hano gutya. None se amazi nk'ubu umaze koga, amazi yanyura hehe? Amazi? Muri dushe? Ni hano haba hari rakirete, ugahita ukoropa nyine hakamera neza. Anyura muri tuno tuntu? Yego. Hari ibindi? Byari byancanga. Ngaho rero ikintu ugiye gukora. Ugiye koga nyine, ufungura hano woge, nurangiza wiborose, nurangiza nushaka gukora bya bindi nyine nakubwiye ni hano, nurangiza ujye mu cyumba cyawe, fata ya myenda yawe wambare, sibyo? Sawa, hari ikindi kibazo ufite hano? Ntacyo, nabimenye. Okay, ngaho rero, sawa. Wow, urabona ko usa neza nawe, ndabona wabaye agakobwa keza cyane. Ni Pe. twiza, ariko ikibazo ni dutoya. Oya. Menyereye bya bijipo. Oya, biriya bintu bigusumba se, reka reka, utwo tuntu ni twiza. Ngayicarira aho ngaho tuganire, mwana wa, urabona usa neza cyane. Ariko warakoze nyine. Yego pe. None se ni sawa, urumva urimo kumenyera, noneho wabimenye neza byose? Umeze neza ubu, nanaruhutse. Waruhutse neza mu mutwe? Cyane. Oya, birimo kugaragara, urasa neza. Rero ubwo nari numvaga no koga, none naruhutse. Rero ujya gutangira kumwisanzuraho, sibyo? Ubwo ninzu yakwitanye ko utambwira ukuntu uzajya nkunda. Ukazajya anti, sibyo? Nta kibazo. Ubwo rero nguhaye ikaze muri iyi nzu rwose, ujye wisanzura, dore ngiyo televiziyo, wicare ucane urebe, nushaka kuryama ugende wiryamire. Dore mba hano jyenyine, nta mukadogo nari mfite, none yagiye iwabo ntabwo aragaruka, ariko Imana ishimwe noneho ko nabonye umwana tubana. Ndabona uri n'umwana mwiza, kandi rwose uzagerageze wirinde, umwana mwiza, nanjye nzakorera umubyeyi, sibyo? Rero ikintu nashaka kukubwira, wisanzure, wisanzureho, ntukantere rwose, ni umubyeyi mwiza pe, sibyo? Ikibazo cyose, ibintu byose uzagiye kumva ntabwo bimeze neza kuri wowe, ujye umbwira, sibyo? Wisanzureho. Ndashaka no kugira ngo numara kumenyera neza ntangire kukwigisha uturimo two mu rugo, sibyo? Umwisanzureho rwose. Ubu ngiye gutangira kujya nkwereka utuntu tumwe na tumwe, ukuntu wajya ukora udusuku cyangwa se nko guteka utuntu tumwe na tumwe, washatse gukora icyayi ukanywa, ukirebera agateleviziyo, ugacana agateleviziyo ukareba, sibyo? Nyine ngiye kukwereka utuntu tumwe na tumwe kugira ngo dufate. Ikindi kandi, harya bambwiye ko wigaga, warigaga? Araraye nkuye. Wageze mu kangahe? Rero narakoze mu wa gatandatu primaire, noneho sinzi nyine aho bari banyohereje, uriya nyine wa muntu wa wundi ukarara mu mutwe cyangwa ku muryango. Oya, ntacyo, ariko ukunda kwiga, nta kibazo. Okay. Ubwo rero ibyo nabyo ndimo kubitekerezaho, ndabisubiza mu ishuri wige, nta kibazo, kuko ndabona uracyari umwana muto, uracyari umujyambere, kandi urumva ko umwana aba ari imbaraga z'igihugu. Rero urabona ko mfite ubushobozi, sibyo? Ubibona, ubibona? Rero komeza muri icyizere, njye nta kibazo, ndagusubiza mu ishuri wige, yewe wige amashuri yose rwose, nta kibazo, ariko nawe uzankundire umbere umwana mwiza. Rero n'ubundi bari bananiwe. Kandi ndabibona ko uri umwana mwiza, rero nta kibazo pe, mwisanzureho. Harya ko nagusanze wicaye Mara mane wane mane wane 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 wane. Nifuza kongera kwiga no gukura, nifuza kubona abantu banyumva, nubwo ibikomere biri byinshi, nizeye ko ejo hashobora kuba heza. Ntabwo amarira azahoraho, nzongera guhaguruka buhoro buhoro, Mana mfasha kiri.